Nkakomeza mwenyura nta mwaga. Uraza kunkundira rero unkorere muri uru ruhango mesha umugisha, sindwise uruhara kuko sinaba nyiri umukobwa we ukagira Imana we. Mwana wanjye rero, uhereye umunsi nguhesheje umugisha. Kagira Imana. Kandi tinyuka, urashoboye. Kabyare. Uhereye umunsi nkuzamuye mu ntera. Kagira Imana. Ntukiri umushumba, ahubwo nkugize umwisi w'inka. Aho nzaba ntaramiye ujye uba uhari. Kagira Imana, ugumye ukubwe neza. Ariko data, ko mutamushimira mwamfurana? Reka nkore muri iyi mitozo, n'ubundi intoki n'iz'ingagi. Kagira Imana. Akira ngo ukamire, mwana wanjye, agasa n'ubwatsi bwe. Munaka kumuhurura ngo abahungu banyu bajye baguma guhururira abakobwa b'iwacu. Ibyo Cyuzuzo. Kagira Imana. Uraho? Uraho wamfura we. Igira umugabo. Ndamushimye. Wanze no kumungira nyabo. Ndi abahizi ngo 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 mama ziravumera, mama izivuye mu bihugu byazireze, izikumbuye u Rwanda rwaziremye, zirashaka amariba y'amakera n'umukenyi uzikesha ntuzikebane, ziravumera mama isanganiwe n'abazinyoye, zirongowe n'abanyirazo, ziravumera mama, ziravumera shenge. Bashyitsi basangwa, basangirangendo, mbese mwese abo dusangiye isano y'umuco nyarwanda, mwongeye kwirirwa, murakagira Imana. Ngewe ubahagaze imbere ndi umutaramyi cyane, ndi mwizire wa Sebirabaye, Sebirabaye wa Mabumba, Mabumba wa Gahinda, Gahinda wa Kimonyo, Kimonyo wa Senabyo, Senabyo wa Nyirinkwaya, uwo yanyatuye kera kwa Gasana. Ariko kandi ndaza kubasaba ibyo ndajya mvuga bikanyurira amatwi, muhuze ibiganza, ntacyo bitwaye. Murakagira Imana. Wongeye kwirirwa wamfura we. Uraho kandi nawe waramutse. Uraho, uragumye? Ndaho, ndagumye. Kagira Imana, uze kunkunda. Oya, nibyo Cyuzuzo. Kagira Imana. Uraho? Uraho wamfura we. Igira umugabo. Ndamushimye. Wanze no kumungira nyabo. Urakagira Imana rero, uri umutaramyi cyane. Yego. Ndagira ngo nawe ubanze wibwire zino mfura, maze ubundi twanzike n'ingamba. Muraza kutwemerera rero, muri abataramye cyane kandi muri mfura, turaza kuzibanza amahamba kuko iwacu ntituri abanyamahanga, nyuma tubabwire n'amazina yazo maze tuzicutse. Muratwemereye mwamfura mwe? Murakagira Imana kandi murakabyara. Imbenyage inyagirwa ntigande, yoga amagaza maze akazayigera mu nda, imbabazi zikayisanga. Inzigira ruguririye kwa mama n'amasenge y'amatavu n'imitozi y'abashumba baragira n'irirenge. Inzajya kwirera kibi cyati kuyimanza imara agahinda na gitare twataramanye umuseso ugatangaza. Imama inkawe iye iye ngwe. Amashyi nka mwakagira Imana mwe. Imbere uti ruziga umugabo ya runihura yitwa Zaruzindaza. Inkumbu y'ijyagaruzi niyo mageragere, yoga amagaza maze akazayigera mu nda. Ngo na rutagengwa mu kinyana cy'impunzi inyana zihunga Ababiligi muri cya cyago cya Rumbanura. Mba muri Mana mbyutse ubukombe, yarayiramiye abagore ikoranya abagabo iremera na Korodina ku ruhimbi. Ngo yanze. Yanze kuryamira ikibero ngo batayibeguka ikibega igasangura. Erega ishyamba ryahiye ryabaye inturagurike, batazi kurigenda bahiye ibirenge. Imami inkabe ye. Hidara uyu ni mema yanze ibyatsi bya mera mu ntanzi z'impinga ya Karera. Uyu ni mukuru wa mema yanze abikuza mu misengo ya Rugina Ndongozi. Hidara uyu ni musumba zose zisasira kuri Kibera inka zitashye wangeriwe. Hidara uyu ni mukubita uko karazikunda akazizanira inkuyo. Hidara uyu ni nyangufi muri zo yanze abifubikira mu mfuruka mwugurura amarembo zatashye. Imami nkawe ye anzikana amazina y'inkamfura we. Ntizera yicukije mucyo icyo zishyira mu zindi kagira Imana. Kagira Imana. Ariko mwamfura mwe, ayo mashyi aturagurika nk'utugori tw'imbeho ya muyakobe kabiri, tumushimire n'intore cyane, murakagira Imana. Indavuga rwahama bari imbomariza y'umuhozi rwa muhirwa n'imbuga n'ishobore mugore ibanze ubwaga n'ishobore ngoga ibanze nk'imigashingererwa ikimwana bashaka gusenga ntivugisha kwijiji ikajya gushoza imihigo y'ingabo ngo niyo yuhugiro bw'ingange ngirarwa y'ingutsi mu rushingo inguma zimwubika mu muharuro umuhizi yemera ku gihangara imbwa ivugiraho imyato y'ingoma ikajya kwiyereka ingorabahizi kuvuga amacumu y'ingabo nziza ingoma zigomba urugumye izina byirukanye yitwa Rwigema Nkubiri, umwanzi w'igihe ni amasaha. Amashyi y'inka mwokagira Imana. Mubyeyi mwiza rero unkunda ibirori, iyo nce ko abakecuru banyicira akajisho baticara wicecekera ugira gucira inzira bakamimamba nkakomeza mwenyura nta mwaga. Uraza kunkundira rero unkorere muri uru ruhango menshi umugisha sindwise uruhara kuko sinaba nyiri umukobwa we ukagira Imana we. Mwana wanjye rero, uhereye umunsi nguhesheje umugisha. Kagira Imana. Kandi tinyuka, urashoboye. Kabyare. Uhereye umunsi nkuzamuye mu ntera. Kagira Imana. Ntukiri umushumba, ahubwo nkugize umwisi w'inka, aho nzaba ntaramiye ujye uba uhari. Kagira Imana, ugumye ukubwe neza. Ariko data ko mutamushimira mwamfura? Reka nkore muri iyi mitozo n'ubundi intoki n'iz'ingagi. Kagira Imana. Akira ngo ukamire mwana wanjye agasa n'ubwatsi bwawe. Kabyare. Data yarankunda akankundira akama ibyo nkunda, muhuze ibiganza tumushimire. Mubyeyi mwiza rero, kugira ngo nze no kujya kwa data nishongora, ndaza kureba Korodina. Korodi, Korodi, banguka ukagira Imana, untwaze nze gusohoka mu rwuri nishongora. Ariko data ya mashyi yaturikaga nk'utugori tw'imibeya mwongere muyakobe kabiri tumushimire. Tambuka mu byaguhesha umugisha. Yego data, ndi rusarikana inkubiri rwa senda aho ngoma bitewe ndamutetereza agahunga nihube numvisha ugaba byiza nanga kukuva imbere utanga icyo nanjye nkora mu ruhara maze unsabira umugisha wa kibyeyi ndanyurwa. Nguhesheje umugisha wa kibyeyi. Yego. Kandi iyo mirambi igumye iteta imikenke. Kagira Imana. Ugumye uzisobanure n'abandi, reka nguhe nawe agasa n'amasinde. Kagira Imana, ndashimye dawe. Uze kugakiza urusengo ugakubeho rugondo wumva uko Yesu agira neza. Ntago nanjye naca ku ruhande, ariko mushiki wanjye hari uwo yabwiye buriya aratumenye. Dore nguyu yahageze. Ngo se Uyimushyikirize. Erega data, buriya iyo yamaze kumpa umugisha mba numva byose byaciyemo. Data, ntabwo nkwigisha uko bayikoresha, nzi ko byose ari wowe nabikomoyeho. Abashumba tugira menshi, ariko unyemerere n'icyo ukimbabarire, urakagira Ahubwo Imana dawe. Mubyeyi mwiza rero, ndi umutesi utamba ineza ubutore nabutambukanye umutaramo gitaramo sinatira abatambyi, ndi umutoni mu batoya, ndi uw'Imana yateteka ikamutetura mu batebya, ndo batega imitego mitindi mu kwitambuka sinyitinya, mbatamaza mbaturutse mu bitugu mwikotaro nditabaza ibwami ndi munoza ruhimbi. Mubyeyi mwiza rero, abashumba ndetse n'abatarira tugira amagambo menshi, ariko niba hari ayo twavuze yabakomerekeje cyangwa atabashimishije, mutubabarire n'Imana itubabarire. Murabizi Yesu yavukiye mu bashumba, yatubabariye turi aba mbere, ubwo imbabazi ntituzihawe? Murakagira Imana. Uraza kunkundira rero unyakirira inkuyo si imitongero. Kagira Imana. Nayirinze urwiri n'urucaca ngo itazaca ibisebe mu manzi, kiramo akabi k'umuhara kukungura urukumbuzi tuzaruhorane, kiramo n'akakumuhurura ngo abahungu banyu bajye baguma guhururira abakobwa b'iwacu. Kagira Imana. Yego dawe, urakagira Imana. Icyo ngo unkorere kuri. Yego. Kagira Data, Imana. nibyo wadutoje. Maze Korodi, nkundira na hano uze kuhatambuka. Naho ahagera. Ngwiye Kibugabuga ntangeruka we, iye uruba byingwe nariko umucyo we iwanyu we. Barakoze abatahira, ndagira ngo bande namwe mukomerezeho mudutaramishe na Claudine na Saviye. Umucyo wera we, iye uruba byingwe koso wakubyaye mama we, umva rero we, dore amazi ya nyanja.